Mu kiganiro n'abanyamakuru cyateguwe n'umujyi wa Kigali, umuyobozi wa Community Policing muri Polisi y'Igihugu yavuze ko iyo mu baturanyi hari ibibazo nabo bagomba kwitegura kandi bizeye ko nta cyahungabanya umutekano. Uyu ni ACP Celestin Twahirwa, umuyobozi wa Community Policing muri Polisi y'u Rwanda. Bimaze n'iminsi byumvikana muri karagace ko hari ibibazo, ariko nagira ngo mbwire ko iyo umutekano uhungabana mu baturanyi bituma namwe muba maso. Kuba rero nabyo turatangaza nuko nta mpungenge dufite, ariko ntibibuje yuko tuba dufite ingamba ku buryo ibyo Kenya bavuga n'ahandi hose dushyiraho ingamba zituma tubikumira. Mwese uko mubizi, isi yahindutse umudugudu, ibibera mu bihugu bya kure bishobora kugira ingaruka hano. Niyo mpamvu duhora twiteguye byose. Turabizeza rero ko nta kibazo dufite uyu munsi, ariko bitatubuza kwitegura ku buryo buhagije. Muri imiteguro kandi Polisi y'Igihugu ivuga ko icyo yakoze ari ukongera ubushobozi bw'abagomba kurinda umutekano, ariko aha hari kwibazwa icyo polisi yahinduye mu kurinda umutekano ugeranyije n'umwaka ushize. ACP Celestin Twahirwa aharakomeza. Ubundi umwaka ukusha ndugataha ubushobozi butuma dushobora kubungabunga umutekano bugenda bwiyongera nk'uko n'ibindi byose bikorwa bigenda byongera. Ubwo bushobozi bwiyongera rero buraduha ingufu zirenze iz'ubushize, biraduha ndetse kureba naho wenda tutabonaga ubushize, kuko uko dukora akazi umunsi ku wundi hari ibyo tugenda dutahura. Nta kidasanzwe rero kirimo, ariko icyo nshaka kwerekana ni uko twiteguye kubungabunga umutekano ku buryo bushimishije. Mu rwego kandi rwo gukaza umutekano no gufasha abantu kwidagadura mu mpera z'uyu mwaka, umujyi wa Kigali ufatanyije na Polisi y'u Rwanda bavuga ko bazafunga imwe mu mihanda y'umujyi wa Kigali, indi igafungurwa mu rwego rwo gufasha abantu kwidagadura no gukaza umutekano. Ibi bikaba byatangajwe n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Busabizwa Parfum. Tuzabagezaho uko traffic izakoreshwa hariya, umuhanda uzabufunguwe n'udafunguwe n'impamvu n'ikizahabera. Mu cyumweru gitaha tuzabibabwira, kubera ko hateganije ibitaramo binyuranye kandi bizatangirira hagati muri Radisson n'ibindi bizabera hariya kuri Rond Point yitwa Rond Point ya KBC. Mu cyumweru gitatu tuzababwira dukoresheje amatangazo uko traffic ya hariya izakoreshwa. Polisi y'u Rwanda kandi yongeye kwibutsa Abanyarwanda ko abantu bazasinda ku rugero rurenze bitwaje ko polisi izabacyura cyangwa ikacyura imodoka zabo bitari mu nshingano zabo, kandi uzabikora ashobora kubihanirwa kuko bitemewe. Gusa ngo igihe izabona ko hakenewe ubufasha ngo ishobora kubutanga.